Mumera z'icyumweru gishize ubuyobozi bwa Ferwafa bwatanyije ku mugaragaro amarushanwa y'amakipe y'abana batanyije imyaka 20 mu bagabo aho iyi gahunda yatanyijwe kuri stade Umumena. Na amarushanwa azahuza abana batanyije imyaka 20 ashingiye ku makipe makuru asanzwe akina shampiyona y'icyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Nyuma ko amarushanwa atangiye bamwe mu batoza b'abana bashimishijwe no kuba abana bongeye kubona amarushanwa bavuga ko umusaruro ahanini uzagaragarira mu makipe makuru mu cyiciro cya kabiri mu cya mbere ndetse no mu makipe y'igihugu mu byiciro by'imyaka bitandukanye. Abatoza barimo Dewo utoza ikipe ya Kiyovu Sport y'abatarenje imyaka 20 ndetse na Yeme utoza ya AS Kigali y'abato babigarukaho muri ubu buryo. Murakoze cyane. Ibintu byari twa tubizegeje imyaka myinshi tuberuka kera ariko ubu ngono nako byagarutse ubona ko ari ikintu na wa mukinnyi bajyaga bashaka azaboneka na cya kibazo cyari ari cyo kubura abakinnyi cyangwa gutwara abakinnyi b'amakipe abakinnyi bose bari muri system ya buri ekipe ugasanga nta mukinnyi ubura umukinnyi akura neza afite competition afite match nyinshi iki ni ikintu cyo kwishimira cyane ni igikorwa gikomeye cyane federation ikoze yagombye gushimirwa na buri munyarwanda wese aho yicaka avuga ati abana bacu babonye uburyo bwo gukora ni ikintu gitangaza cyane. Yo narabyumvaga n'insanzwe nyina ama competition asanzwe y'ijabo ayandi ma competition yose tugakina twakinaga ariko ikerekeje competition y'igihugu ya Medventa yari kinewe cyane bidasanzwe ariko ndashimira ubuyobozi bwabiteguye ndashimira ko bwabitekerejeho nta kindi cyo navuga uretse kubashima no kubasaba imana kugira ngo batazacika intege bazakomereza ahangaha kuko ndibaza ko umwaka n'imyaka izabirimbye cyangwa imyaka 3 tuzabone abakinnyi beza cyane badasanzwe rimwe na rimwe kubera ko tureme imipira yo hanze rimwe na rimwe ikipe cyo gutisa ibintu byinshi ariko nago tureba ese u Rwanda ruhagaze gute ese rwatangiye rya sport icyo twagombye kumenya nuko ikipe y'igihugu zabana uko zigenda zisumbana zigiye kujyaho kandi zigeho zikomeye zifite n'ubushobozi umupira n'umwe abotoza nibo batandukanye mu buryo bwo gutoza umupira ubumenyi ku buryo butandukanye ariko ndizera ko ikipe zacu mu myaka 3 zaba ari ikipe zikomeye cyane ku buryo muri Afrika zo yavuga ati mu Rwanda hari abana bazukina hari amakipe y'igihugu azi gukina y'abana nkubashaka ikipe y'igihugu yabatanyije imyaka 17 ukabona barahuzaguritse bashaka ikipe yatanyije 20 ukabona barahuzaguritse ariko ishampiyona ubigiye kubaho bazabona abakinnyi batari bazi bazabona benshi cyane kuko no mu cyiciro cya kabiri baba barimo ariko ntabwo bagaragara kuko ntabwo bakora nk'uko baba bazi ko hari abandi bana bari inyuma barimo kubazamukana bivuga ko bazagira ubwoba bakavuga ati abana baje reka dukore ni byiza cyane ko tuzabona amakipe meza mu myaka ibiri imyaka 3 iri imbere tuzaba dufite amakipe meza akomeye y'igihugu. Ngewe icyo koze cyane twarabyakiriye twarabyishimiye tuzatuma abana babona competition kuko mu gihe nta competition z'abana zari zihari ko hari ugukina gusa bisanzwe ariko nta competition ariko noneho irahari urahura na ekipe mugakina ukabona ko bihari turashimira federation ko yarabitekerejeho ikaba ikozeho mbese n'umwanya kigeze yuko izi competition zibaho federation yo turayishimira ko yarabitekerejeho ikaba yarabigezeho kandi twakunda bimeze neza muri rusange. Urakoze cyane umusanzu urahari uraza kugaragara kubera ko nimba dutangiye kuri mwe de 17 ans 18 ans 19 kugera kuri 20 turaho dufite umusaruro ni ukuvuga ngo umwana azajya ava muri junior ajye muri 3e division ajye muri azamuke ajye mu cyiciro cya kabiri azamuke no hejuru ni ukuvuga ngo ekipe zo hasi zaba zifite umusaruro mu gihe kiri imbere kubera ino competition. Ibyishimo ni byose kandi ku bana babarizwa mu marerero atandukanye batangiye gukina shampiyona y'abatarenje imyaka 20. Bamwe mu bana bakina muri Kiyovu Sport bati ni iby'agaciro kuri bo kubona amarushanwa azabafasha kugaragaza impano zabo ndetse no kugera ku ndoto zabo. Nitwa Byiringire Risa nkaba mfite imyaka 18 nkaba mbarizwa mu Academy muri junior ya Kiyovu Sport akaba ariho mbarizwa nyina kuri nimero 3 njye kapiteni w'ikipe. Icyo gikorwa cyatubereye cyiza cyane kubera ko ntabwo ari ibintu byari bisanzwe buriya kubona amarushanwa ya junior ni ibintu byaherukaga kera kabisa natwe abakinnyi rero kuba tugeze muri iyi myaka twatubonye ifatizo rya under 20 twatwumva ko ni ikintu kizadufasha cyane
bene kuba weekend ishize twaratangiye twakenye neza nubwo tutatanze umusaruro ariko turashimira Ferwafa ko ari ikintu yadufashije ko bizatuma hari imano zigaragara bakabona no kujya mu kipe y'igihugu indoto zanyu n'izi buri muntu buragira indoto ze ariko akenshi nk'abakinnyi biteye n'imyaka yanjye mba numva ngiye inzozi za mbere zanjye nziza ari ukwitabira ikipe nasionali yaba anda 20 yaba nasionali nkuru iyo ariyo yose kwa baguhamagaye byo nyine ni ishema rya mbere akaba ari indoto zawe mu kinyi kubganje ariko nasionali cyo kitegererezo icya mbere ni ugukora cyane biradusaba gukora tukabona insinzi tugashining ikintu cya mbere ni ukwerekana tara ibyacu tukabyerekana umusaruro wacu wose wose dukwifitemo tukawugaragaza tukatwerekana kiri rushanwa barishizeho kugira rizatanga umusaruro kandi umusaruro natwe tukawerekana okay banyita Irangunda Luc Daniel namfite imyaka 16 nina no muri academy ya Kiyovu Sport nabanyina hagati cyambere nabashimira kuko ni byagaciro kandi ebana ngiye kubwange mbifata nk'iterambere muri football areba igihugu cyacu kiri gutera imbere ahantu hose numva no mu mpira kuba bafashe ino initiative akaba batangije rino rushanwa ry'abana numva ko ari development yambaye ku gihugu cyacu kandi ikaba natwe idufasha sibyo no kuzamura impano zacu turinda ibigare kumva ko ari ikintu twageraho natwe mu buzima ebane genda bashimira cyane kabisa ebane twiteguye gukoresha imbaraga zose tugakora icyo dushoboye cyose urumva nizo niyo myitozo twakoraga tukayikuba curo nyinshi kuko tuba dufite icyo turi guharanira twerekana ko mu buzima nyine nacyo icyo twakigezaho kandi tukaba twanagaragara twagaragara ayo makipe ari hejuru yazamutse kandi bikaba byanarengaho tukajya no ku rugando mpuzamahanga Ben BFM mwezi kandi yaganiriye namwe mu bakinira AS Kigali yabatarengeje imyaka 20 bati ni by'agaciro kubona amarushanwa kuko bizadufasha kwigaragaza ndetse no kugaragaza impano dufite murakoze amazina yange bayitahira koze Christian abanyina muri Axe Centrale kuri numero 4 bafite imyaka 17 ni ibintu byadushimishije kuko ni ibintu nyine bizatuzamurira urwego twarabuze shampiyona ariko tugiye kuzibona zitume nyine tubona amakipe ya Muranda 17 cya 19 komeza nyine ni ibintu twishimiye cyane nk'abana nyine tukiri batoye ubwo gukina tukazamuka tukajya hanze tugakina mu cyiciro cya mbere tukajya no muri ekipe nasionali azahanda nyine uko zigenda zikurikiranaho nyine kugira tujye tuzamura urwego tuzamura amatara yacu ikintu twashimira Ferwafa ni uko nyine yadukoreye neza nyine ikaba yaradushyiraho amarushanwa bakiri bato kugira ngo nyine tubashe natwe kwerekana impano dufite tubone n'amashampiyona nyine kugira ngo tugende tuzamuka tuzamura n'urwego ubwo yatangizaga amarushanwa umuyobozi wa Ferwafa Munyentwari Alphonse yavuze ko gushyiraho amarushanwa y'abato ariyo nzira y'ukuri y'umupira bityo ngo kuno mu myaka izagenda iza uko bizakunda bazashyiraho n'andi marushanwa yo mu byiciro by'abato dushimira cyane ubuyobozi bw'amakipe abanyamuryango bacu bo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri kuba twaragiye inama kandi inama ikaba igeze ku ntego tukaba tubashije gutangiza uyu munsi shampiyona y'abari munsi y'imyaka 20 ni igikorwa twari tumaze igihe tudafite muri Ferwafa hamwe n'abanyamuryango bacu ndavuga amakipe dufite mu cyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri kikaba rero ikintu cyiza turagira ngo tubashimire kandi tubabwire ko dutangiye tubasabe ko tuzakomeza cyane niyo nzira y'umupira na yindi ubwo mwaka utandi dushaka tuzanatangiza no na shampiyona y'abari munsi ya 17 ukurikira tuzakurikiza munsi ya 15 dutyo dutyo noneho niho tuzaba turi mu nzira yo kubaka umupira wacu kurushaho tuzajya tugura ba bandi koko bagize icyo bazanye ikindi gikomeye ariko urubyiruko dufite impano turarufite ndashimira kandi n'abayobozi ba Ferwafa aha ngaha kuba ari igikorwa nabo bemeye gushyigikira tukaba twizeza rero abantu ko tuzakomeza nsabe amakipe yose yo mu cyiciro cya mbere no mu cyiciro cya kabiri ko iyi shampiyona dutangiye mu myaka 20 izarangira neza uko itangiye abantu badasiba abantu batabura ubushobozi bwo kuzamura abatoya ntabwo ari bwo bukwiye kubura dukomeze dushyiremo ingufu kandi tuzafatanya
ariko se byakorwa bite kugira ngo umusaruro byitezweho uzaboneke abatoza Deo wa Kiyovu ndetse na MYS Kigali hari cyo babivugaho icyo nabivugaho nuko ministeri itabirebera ngo bijugunye hakurya igomba kumva ko ministeri ishinzwe sport mu Rwanda igomba gufasha federation hari byigomba kuyifasha nibwo mufasha federation rero nubwo federation bavuga ngo irigenga ariko ministeri iri hejuru ya federation ministeri ibiri igihugu abo bana rero iyi championnat ntiyagombye kuzongera guhagara yagombye gukomeza bagakora ishuka byose na ministeri gashyiramo akaboko kayo bigakomeza ariko ndizera ko umukuru w'igihugu yabivuze ko agiye kumanukamo hasi ndizera ko hari cyo bizatanga kurusha kandi tuzabona umusaruro mwiza cyane icyo saba ni ukudacika intege babikomeze aya matariki abe ko icyo kintu kigomba guhoraho kibe doku ikintu gihoraho kiye kuba ikintu kidahari kibe ikintu gihoraho bizahora ari byiza cyane system barakoze imya marigi yari system nziza babikomeze gutya ariko none bashyira imbaraga kubijyanye wenda n'ubushobozi batanze bongera ubushobozi bizatuma wenda abana bagira motivation noneho no kubikina bibe byiza tukandi turizera yuko bitazafinya nk'ibyo bishize ibyo munyarwanda bishizemo imbaraga bigomba gutera imbere nk'uko abana babyishimiye.